biravugwa yuko cyane kandi ndetse cyane waba uri competitor kuri Shadyboo ku mafaranga amafaranga yo urebye buraranye angwa mu mavi ntago yanditsira umufani za gusabye gusohoka mu modoka wambaye za minutes zimwe tuzi wasohoka neze naba nayambaye anigiye modoka ushaka kugira ikibazo nkavamo nkajyana n'amaguru nyambaye ntago yambaza gusohoka cyane queen nyine nene Niba bakobwa nyine ubona bakunda pe cyane cyane kwerekana imibiri yabo ni iki? Okay. Bega cha cyane pe. None se ukinye filimi ugiye kujyamana n'umuntu nawe werekana umuntu. Nawe ubaye Queen. Biterwa nuko wawerekanye. Oh, okay. Ubwo uraza kusobanura umuntu uri wenda tuzabaza nimba papa atari irwanyo irwanyo yarayihacishije yayindi wavugaga okay ya misi nyine okay noneho rero sasa nk'ibisanzwe rero n'uri twababwiye ko tujye kuzambuka imisozi kae n'ubundi ndahe Kingdom TV mu kigano vibe 2050 mugezweho nange alpha live niko twababwiye tutasukwaga tutasukuko n'umukobwa mwiza cyane wamenyekanye muri cinema zigiye zitandukanye tutihu tutizimye mu magambo rero araza kutubwira ngo subundi ni muntu ki yitwa nde yagaragaye mu zihe filimi ubundi tukomeze n'ikiganiro ni nacacu biriwe neza umeze utese afeshe kombana se na stamina ufite ubona se ariko urabona ko twazamutse tugeze mu rugo ati amanutse hanagiye bukati ngo sha nari nti none uri mu bintu by'ibirombo kuno hano niho hano nkunda guciye ushaka kurora mu moto ibana hano ni fresh ariko none se ubundi tutateye amatsika abantu badukurikiye uraza kutubwiye ubundi uri muntu ki ku bantu basanzwe bakubona amazina yawe ubundi mu buzima bwawe buri munsi uri muntu ki amazina yanjye nitwa umutesi Joseline ariko nkaba ndi umuntu ukunda ibintu bya sinema cyane nkunda kuzikina pe Unaona hangu muno ukuo ni unaona uli live kuri ndahe Kingdom TV akifuza kumenya filimi wakinye mwa ungira kadi zi na zazi ndi wakinye mukumba bijibijie kumva mutima yawe kabisa na kinye muri bakame series na muri rutambi rukaku na za cyamatare Ukira hango kuri filimi rero ndaza kugira amasiko cyane kuko n'umushaba kinye filimi nyinshi harimo n'izindi butibuka ariko hari ikintu dashobora kwibagirwa filimi yaba yarakwinjije amafaranga menshi kurusha izindi bakami ese ubundi yivuze bakami tu twumva akantu kagakwava bakami ni ikihe kintu kiri official waba warabonye muri bakami nk'umuntu wayikinyemo washishikariza ku buryo n'umuntu nayikurikira avuga ati ngiye kureba bakame sha umva ni byinshi ni byiza impamvu nagiyemo nabonye nyine ibintu bikina cyangwa se ibyo nakinnyemo ni ibintu n'ubundi babiyumva mu buzima busanzwe sibyo rero wenda ntago abantu benshi dukunda ibintu bimwe ariko abakunda sinema nabashishikariza kwireba kuko nabo hari inama bakora Yes, nshaka kukubaza akantu gatoya cyane. Uraza kubwira abantu badukurikiye utubwire ngo hari ibintu biri gutishikana muri misi hari umuhungu uherutse gutera ivi baramukatira. By'umwihariko ako kandi ko kaduhagurukije tuzamuka imisozi tumanuka iyindi kugira ngo tuze kumenya kuko biravugwa yuko waba waramwifatiye. Ego ko. Sugurumva yari kunshika nimba waramuteye amagufa nge ngomba kumutera inyama kugira ngo neza. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko bamukubise igufa rya ruseke. Eh, ngomba kumutera inyama yandi y'umunopfu. Eh. Urumva yancikira hehe ugiye kuzana za terime za kunsutse bitwaye iki se n'ukwizamuke none se mbabarira umbwire ubundi mu buzima busanzwe wamenye ko bamuteye ivi ufite bamunyine kwa kundi yateye ivi bakamushitira wabimenye ufite umukunzi cyangwa nawe wari ufite profitira mu kavu nari singa ariko nyine urumva ni paf paf no gusta te kwimana eh ino bya paf paf ariko ari ikintu nibaza muri imisi hari ibintu byitwa inkundo z'iyi misi zadutse kuburyo umuntu agenda agafata umuntu akafata kuri social media akagenda bagakunda mbo bari rumbwiza ukuri uri amuhungu mwakundanye musanzwe muziranye cyangwa bikuye kuri social media nabonye bamuteye ibi nyine bizi byose yateye ivi baramwanga barabizi n'ukwirwana mu ino misi Eh, tushakanye. Tako nshakanye mero niko kumwe. Sasa tugira ikibazo gikomeye cyane rero. Hari ikibazo usanga mu myumvire y'abakobwa hano hanze. Ugasanga umukobwa bati ngiye sinshobora gukunda umuhungu amimwereke. Ebana, ni mukunda azaze kunshaka cyangwa azarore. Wowe kucyo tagiza ko kare. Mani byaba ari ubugingo. Nese
nta mpamvu yo kwifata igomba kwirekura sibyo rero naze nimba naramukunze nyira ngo nabwo nzasange baramutwaye ngomba gukorofita babarira umbwira akantu gatoya akantu gato cyane kamatsiko ubimubwira byakira yahise avuga ngo yes ushobora kuba yarabyemeye abone uri umukobwa twari narindi kukubwira ngo ubundi mu muco nyarwanda umukobwa ntabwo agera gute ntabwo ajya yibwirira umuhungu ndagukunda kandi wowe urambwira ati namubonye social media mbona TV baramukatira nanjye mfata decision yo gushaka nambaye kugira ngo umuhamagare ubundi njye nawe twivuganire fresh tu uza urukumva ADR bwa mbere mwavuganye kuri phone muza gupanga kubonana gute urabizi nyine ibintu by'ino minsi akenshi ntabwo tukigendera ku muco cyane sibyo urabizi ko nta mukobwa ufata mbere ngo ajye kubwira umuhungu ukamukunda pe ariko njyewe nabonye ibintu bamukoreye ndabaga kano gahinda ngomba kukamumara tu cyangwa wafashe bya bindi bavuga ngo ni uburinganire so hambo niba umuhungu yatera ivi n'umukobwa yatera ivi njyenda balance nyine nanjye naragiye ndamwiporoporeza bitwaye ikese ubwo biragaragara ko wagiye wambaye ubuntu bw'ubumenyi umuperifera bya danje oya wenda wasanga nawe yarambonye agatavuga ati cyane kije kuko uyu mwana ni sawa nagikatira reka nawe ahita atakara rero turaza gutekereza cyane ku rukundo rumeze gutyo ufite icyizere kingana iki ko yaba gukunda ese we buriya iyo umurebye ubona waramuremyemo icyizere kingana iki ko yaba koko ari umukunzi akumva ko ari umukunzi atafite ikindi kintu kikujyanye kuri we shaka icyizere cyo nakimuremyemo ntijya kumuproposa bwa mbere kuri nyirangira bamwiporoporeje rero ureba nk'umuntu yarari mu bibazo abantu bose nyine basigaye ahanyu zose bamusekatira wa muhungu watewe indobo None se reka nkubwire babarira umbwire ibintu byijyanye n'urukundo hagati yawe nawe urabona uri umushoramari uri umunyemari ufite ibintu muza mu bintu by'iwanyu by'amaru by'ibirombe by'amabuye n'ibiki niba ushobora kuza ukaba uri umukobwa wirirwa ku birombe nk'ibi ngibi watekereza gutya ko uwo muhungu atagukundiye amafaranga mena akaba atari urukundo ahubwo akaba ari amafaranga oya shara binyereka no mu bikorwa no mu byo akora byose arabinyereka ntabwo yankundiye amafaranga kandi nabwo ubwo nzagenda mbimenya ubwo ngiye kumwigaho ngiye umpaye impamvu yo gutuma mwigaho twihute cyane rero muri filimi nyarwanda urazikunda kandi uranazikina ni iyihe sene wumva utakina nshanjye ntayo kubera ukuntu nkunda sinema nta nimwe ntakina no kwica yego ko bikazi byoroshye ahubwo ni nko kuzimya bushe none se akenshi abanyarwanda cyangwa se abantu bakurikirana zino filimi zo mu Rwanda bakunda kugufata muri class urimo nk'ubu ngubu umuntu aramutse aguhaye skeji uri indaya ugakina uri indaya abantu bari hanze hano badukurikiye bakabona uri kujwara n'ore y'uburayi bakagufata muri iyo sansi y'uko uri indaya mu buzima busanzwe wowe muri wowe ubyakira gute wajya utambuka bakagusifura nk'uko umuntu asifura indaya ibyo ntacyo bintwaye kuko gukina ndi indaya ntabwo bivuze ko ari ko ndiyo bikareka nimba nyikinye nyine nyikinye kuko ari role bampaye sibyo kandi nyikinye kugira ngo wenda n'abandi babirebere hari umuntu wumva ko wayikinyeho uri indaya cyangwa se munaryamye akumva ko byabaye wapi biriya ntabwo biba byabaye wowe icyo ukoze nyine kikurimo tubi hari ubuterimi dukunze kumva hano hanze mu itangazamakuru rivuga ngo abadirekita ba sinema bakunda guha umuntu sene ya sinema bashingiye ku muco bamubonamo bivuze ngo abari ingeso ntabwo bivuze ntabwo nkimye ndindaya byaba ari ingeso nawe aho ngaho urakabije oya ngende bawozi yase abantu bose bishyiramo ngo uriya muntu bamuhaye sene y'uburaya asanzwe ari indaya bamuhaye sene y'ubugome asanzwe ari umugome oya biriya ntabwo ari byo bababeshye niyo nama wagira abantu bagifite ibyo bitekerezo n'ibyo inama nagira abantu bagifite ibitekerezo nk'ibyo byo kuvuga ngo nimba ukinnye uri indaya nyine uriyo nimba ukinnye wica cyangwa uri umurozi uriho wapi ibyo ngibyo baracyari muri analog oh before you are cinema ushobora kutubwira tutakugoye byibuza cinema mu gihe cy'ukwezi ushobora kukwinjiriza amafaranga angahe nk'atari ibanga ni menshi ugereranyije biterwa n'izo wagiye ukora biterwa n'iyo wakoze bivuze yuko nta mushahara w'ukwezi uba muri cinema oya ntawe ni ugukora uko wakoze bikwiye sasa rero hari nk'abantu benshi bagaragara muri sinema ugasanga bagiye muri sinema batagiye gukora sinema ahubwo bagiye muri sinema bakeneye ko abantu bababona nawe utekereza decision ya mbere yo kuza muri sinema waje ukeneye ko abantu bakubona ku mateleviziyo nk'uku nguku cyangwa se abanyamakuru tumanuka tukaza kukwishakira nicyo kintu niyo ntumbero wari ufite cyangwa wari ufite intumbero yo gukoreraho amafaranga uzi njyewe ntagendeye ku ibyo nakuze mbikunda pe nkiri n'umwana niyumvagamo ibintu byo gukora sinema ariko urabizi umuntu wese akora kugira ngo atere imbere
anazamuka amenyekane n'iki nawe urabyumva sare kitabona okay rero ibintu byiza cyane rero ariko binagaragara ko n'ubusanzwe wagiye muri sinema usanzwe ufite amafaranga aho cyane ari nyafite ariko cy'umutima ushaka amatagurana yari ukwishimiye cyane sasa rero niyuza kugeramo n'ubundi ntumenyekane ntubicyamamare nk'uko tukuzi bituma tunamanuka tukavyo tukaza kukwirebera ku ivuko ntago nta kintu wari kuba ariko kuko nabikundaga nabiharaniye akari nawe mpamvu mpagaza ariko byangizaga business ndikumva ntago ibirombe wabaga birimo kandi n'ubungubu wenda ubungubu ushobora kubivamo uri bwinjize ariko ubundi uri umunye business uri muri business ariko uhagaritse business zawe ugiye kugira gute gukina filimi kandi wenda watangiye ubona amafaranga oya nibijyamo nta amafaranga nabonaga ko urumva nyine n'ubwamira y'imbigiyemo kanda nabaga ubwo mpaya akanya kanini ibyo by'ibirombe n'iki ariko ubu ngubu mbiha umwanya muto umwanya munini nka ibintu bya sinema ko ndabikunda cyane pe ari scene nyinshi cyane abantu bakunda kwibazaho rero bashobora kugukoresha scene uryamanye n'umuhungu ugasanga uwo muhungu mugiye kuryamana muri scene yari umu ex wawe numu ex wawe bivuze ngo ni umuntu mwakundanyeho murangana kandi akenshi abantu banganya bafitanye imbibo ubuze oya aka kantu gasubira ubuze ngo iki aho yaciye ntabwo yaci urwanga itarahaciye urabyumva nyine ni hagomba gushya yahacira rimwe ako kantu ushyizemo aho yaciye abantu badukurikiye baze kutubwira ati aho yaciye ntabwo haca urwango aho yaciye ntabwo ngiye iyo ntabwo ndi kuyumva neza cyangwa ni nka za terive iminsi y'urukuta abantu badukurikiye baraza gukora subscribe ikiganiro cyacu ni kuri indobo tv n'ubusanzwe n'ubundi turacyari kumwe n'umukobwa mwiza cyane n'ubundi turacyabaganira rero ebana ibintu byo biracyahari ati rero aho yaciye ntabwo haca urwango noneho rero sasa hari afisaje hari ubukomenti bwinshi cyane nagiye mbona bavuga ati uriya mukobwa ukina filimi yaba ari murumuna wa marera ari nawe umuhanzi ya ntabwo ndi murumuna we gusa nkunda kumva abantu benshi bavuga ngo turasa ariko ndanamukunda mu buzima busanzwe muraziranye yego ntabwo ari cyane ariko ndamubona hari aho njya tukaba twacakiranira ariko nanjye umunsi wa mbere muvuganaho yabonaga afite wabonaga gufite ayo marangamutima kuko yari nka murumuna we cyangwa yabonaga yikanze ari yari iyindi sura ijya kumera neza ahubwo abantu bari bananiwe no kudutandukanya yesi noneho ikintu cyantunguye cyane ni uko niyifashijwe ijya ikintu cy'isano sano ukuntu wenda tuzabaza nimba papa atari irwanyeho yarayihacishije ya yindi wavugaga ya minsi nyine noneho rero sasa ikintu cya mbere surprise cyatumye nkubaza n'iki kibazo nabonye afisaje y'abantu bagomba gusohoka muri marina filime urayizi iriya marina filime mbona n'ubundi kuri afisaje uriho noneho nza kubihuza cyane n'isura yawe ijya gusa n'iya marina w'umuhanzi tuzi ndavuga ese ubundi marina filime yaba ariya marina nyirizina ugiye gukora filime kuko tumenya ngo za the bad drama pasta n'ibindi noneho nawe yaba ari filime ya marina ugiye gukinamo uri marina cyangwa se ntabwo ariho uzaba uri marina nyine uko dusa ni njyewe uzaba ugiye twese ntacyo utabona ko none se njyewe nawe nyirafisaje na marina zagaragaramo oya wenda nawe ubona azagira iki wenda bizagira akantu bimuhinduraho ashobora no kuyiza mu bitwaye iki nawe nawe uri icyamamare by'umwihariko kizwi na marina ni icyamamare ese ubyifata mute iyo ujya ahantu hamwe na hamwe bakakwitirira marina byitwara mute kubera ko nanamukunda kandi wenda urebye dusa cyangwa se tujya gusa nitwara nkawe sasa nshaka kuza kukubaza akabazo gatoya cyane ariko ntabwo ari ukurengera iyo bavuze siriye kwini wumva iki siriye kwini cyane nawe rwose njyewe ntabwo njya mininga siriye kwini ngo ntume ngo siriye kwini ni siriye kwini uyu wumva ute siriye kwini nyine nini ni ba bakobwa nyine ubona bakunda cyane cyane kwerekana imibiri yabo ni iki mbega cyane pe none se ukinnye filimi ugiye kuryamana n'umuntu nawe werekana umubiri nawe ubaye siriye kwini biterwa n'uko wawerekanye ubwo uraza kusobanurira umuntu uri siriye kwini
abameze ate umuntu utari sire kwina aberekanye umubira ate ariko icyo ntahagarije kigamijwe biravugwa yuko cyane kandi ndetse cyane waba uri competitor kuri shadi ku mafaranga amafaranga yo urebye buraranye angwa mu mavi ntago yanjye abantu bitunye bitekereza cyane shadi uba ko shadibu ari munsi ya yise y'inkweto koko ntago yamfata uko ndamurusha pe ndamurusha ibyo avuga n'ukuri ese ubundi bitekereje buriya business ya shadibu nari sha ntago nyizi we business yawe ni amabuye turabizi business ye ni ibyo nabyo nzi cyangwa yabakubitwa ikinyafu basanga cyangwa bakamuha igiti ntawamenye kuganira nawe ni ibintu byiza cyane kandi binashimisha umuntu ashobora kurambirwa ikiganiro cyacu ati wasanga Shadyboo akubitwa ikinyafu cyangwa imihini kiriya kinyafu ko Bruce Melody yakibitsiwe ukumva abakobwa muzabyihanganira abakobwa bose bazazenguruke bajye kwa Bruce Melody gushaka ikinyafu wenda zaturangira n'undi waba ugifite nawe tumugeho nabona nanira surprise ubundi mu muco wawe gakondo mbere yo kujya gukundana na wa muhungu kwaze tuvugaho kare mu biganiro byatambutse ubundi background yawe ushobora kuba yarabikoze kubera imva mutima n'akababaro yaguteye uvuga uriya muhungu yarababajwe wowe ubwawe ubundi wahumva wakunda umuhungu umeze gute usibye kuba wenda biraba warabikoze cyangwa se ukaba warabikoze nko gutikira indi byo cyamamara ngala ko duhungura aho nyine utaguteza abantu rese wowe wajya kwisondeka ariko nubwo atakuteza abantu bifite aho bitandukanye na muntu uhunda atavuze nkakurikira amafaranga cyangwa iki nk'uriye ko twabivuze arankunda pe nawe buriya nk'uko mbibona ntabwo nkurikira amafaranga cyane uriya muhungu agukubise ikinyafu akahita gucika wabyifata mute ko nyine tu naheza neza namukorera iki uvugisha ukuri uri isugi cyangwa ntabwo uri isugi aho hantu ntabwo mbemeye we muze kuturibwira abantu badukurikiye ntabwo nahamya kuri isugi impamvu nabihamya ni iyi ngiyi impamvu nabihamya ubwa mbere bavuze ngo angaga ahantu ngo yaciye ngo ntabwo hagira gute haca urwango bishatse kuvuga ko wagize umuegisi akagira n'ahantu ayicisha yamara kuyihacisha mukaba mwamuhuriye muki muri sinema amini yari yahacishije haragomeza haba isugi none si iminsi aho iciye hari ubwo hasigari nkovu reka reka aho hantu haraza kuza kugaragaramo ikinyarwanda kijimije cyane ese uyu munsi uri umukobwa w'umunyamafaranga ufite amafaranga uramutse ugiye ukajya kundi ukabona umuhungu nawe ufite amafaranga ubundi na bibiliya ivuga yuko amafaranga ajya mu yandi umuhungu wamwitesha shakire kuri ya nanya cyangwa se tukajya nk'ikintu dupfa nibwo najya kureba ngo ariko mu gihe ngifite uriya bizaza nawe azayabona ikintu bita abagarira yose n'uzirizera n'irizarumba ucyumva ute ugomba kubagarira yose nyine ariko kandi wavuze ko wabanza ukareka akabanza akagenda ariko na rya rindi ugomba basi kuri me nawe utuzi ukaba ureba ikizavamo bito ariko ukareka ubita ikinyafu ukaryuhira amazi cyane cyangwa nari bigiye hariho amagambo ndakubwiye abantu badukurikiye muraza kutubwira n'ubusanzwe rero muraza kumamo ikinyarwanda cy'abubu rero ni ikinyarwanda kigomba kuvuga ariko nanone uvuga iki ku kinyarwanda cy'ubu n'icyahambere nyine kigenda kijyana ni hari ikintu ushobora kubwira umuntu wenda afite nk'imyaka nka za 50-56 ntacyumva akagusubizamo nk'inshuro yageze muri eshanu tise wenda ukavuga wenda nka nk'ikinyafu nk'icyo kinyafu akavuga se ibya binyafu bakubitaga inkaye muri kubizana mu imyaka kumara iki rero icy'ubu nyine kigendana n'imyaka turimo ikinyafu cy'ubu se ntibivuga n'icy'ubungubu urumva nyine kiri mu gihe cyacu sasa rero aba minisiteri zigiye zitandukanye zikunda kuvuga ku bintu bijyanye n'ikinyarwanda kituzuye kirimo ikintu twita sirenge nk'urubyiruko muri iyi myaka sirenge kandi ugasanga sirenge zirakoreshwa usanga umuntu n'umwana ariko agakoresha sirenge ku bantu bakuru rimwe na rimwe ibintu navuze ntamenye ibyo ari byo ubibona ute nyine kereka ibintu abantu nk'abo iyo basobanuye
ariko ntago wajye kumusobanura ikinyafu cyangwa zakunsutsu ngo wineze imbe ngo sibyo ngibyo yabwiga iki wenda umubwiye ngo wineze imbe yavuga se imbibo turi kuzi guteza gute twagusize mu ngobo waza ariko twebwe nka muri imyaka hari ukuntu umuntu yabyumva bigiye bitandukanye nyine buri wese bitewe n'amahindi hari ikintu gikunda kumvikana mu bastari mukunda kuzana sirenge cyashya gusanga uzanye sirenge ariko ntihazabe igihe cyo kwisobanurira abantu kandi ugasanga abantu barayisobanukiwe rimwe niba ugasanga ibisobanuro bayizeho biranahura ese ubundi birabisobanura bivaye shano umuntu umwe ugenda akaka uwazanye sirenge niwe unamenyekanisha mininge ya uwazanye sirenge hari undi ugateye umugutwa agahita avuga atakana akagasobanura gutya agahita akaba yagashyira nko ku mbuga nkoranyambaga abantu bose agahita avuga ateye kumbi bivuze ko abahanzi b'iyi minsi bahanga sirenge badahanga ibihanzi cyane rwose byose babyuzuye nuwe muhanzi kunyura cyangwa waba waravuza agastrenge keza kakagushimisha sasa rero mu buzima bwawe bwite bwa buri munsi nagomeje kumva nzimiza muri strenge za danje strenge zirenze strenge umuntu mukuru byagorana cyane kuba yakumva ikintu cyatse kuvuga ushatse kuvuga kari zandi miza bubu ese wowe bwawe niye sirenge ukunda gukoresha ese iyo sirenge waba wumva yarazanywe nandi basi ninde wayimenyekanisha ashobora kuba atari we wayizanye ariko rero wayimenyekanisha bigatuma nawe ukunda kuyikoresha mu buzima bwa buri munsi sha niriya ngo kunsutsu wa ntecyaka nkeneye wasake yazanywe na papa cyangwa nyine urumva twese tugomba kwahukaza n'abandi bari kunde bagomba kwahukaza wasake kuko urabona izuba ryaratse rwose sasa ibintu kujye ko umuntu ngo nabo kubita inyafu ngo kamenera amazi ibintu tumva ariko rero hari ikintu nshaka kuzakumbwiraho usa na Marina cyane niyo mpamvu utasubwaga no ku muziki cyane hari indirimbo cyasha ya Knowless urayizi aririmbamo ngo umuhungu yamenye igikoma ngo amaje kumenya igikoma unone akeneye kurera ngo kandi nawe akirerwa sasa ndashaka kunuza kumuhuriza cyane ukuntu umuntu yamenye igikoma kikavamo umwana akavamo kurerwa n'ibintu njye natajya asobanukira urumva waba atari ibintu nyine bigiye biri mu nyurabwenge izo nyurabwenge havamo umwana n'ikinyurabwenge izo nyurabwenge ni izo nyurabwenge abantu dukoze tudapfa kumva izo nyurabwenge nkanjye sinjye nisobanukira ngo nyine igikoma buriya nawe afite icyo yabikomoyeho wasanga barakimene nyine buriya kikavamo umwana okay noneho sasa rero uraza guha message Knowless butera n'undi usanga Marina niyo mpamvu twagiye no kumusi cyane Knowless butera uraza kumuha message cyane ko iyo ndirimbo ye niyo ndirimbo ushobora kuba ari ya mbere irimo amagambo ajimije kandi amagambo y'abantu babubu ngubu icyo twita abubu ba irimo sirenge z'ubu niyo message waha Knowless butera Knowless ahubwo ndangira umuntu w'umubyeyi yabyaye kabiri ndabizi umva ahubwo ikintu namubwira ndangira umuntu umeneye igikoma nanjye aza kimenera ushatse kuvuga ko kerema yagukubitira kuki ushaka ko kerema kumenera igikoma sabana na kerema se niyo ataba ari kerema wasanga buri arundi yabikuye no kuvuga ushatse kuvuga ko arundi muntu wameneye Knowless igikoma akabyara umwana ko abana bafite ko ari aba kerema se nawe amenye ago mwana mwana nyina umubya yes rero ntibaze kuba kare kubibasira cyane ariko nanone twagarutse cyane ku magambo ajimije bazabati kuntutsu ubu none aha ntago nzi neza ko papa cyangwa muziranye cyangwa se wenda wasanga muziranye neza ko papa cyangwa muraziranye mubona gutyo ese utekereza iki papa cyangwa yakoze sirenge yakoze urayikunda nuwe butumwa wa muhano w'umusaza nakomereza ajya tuzana udusirenge dore tumwe tuna tumwe tugenda dusaza tuba dukeneye dushyashya none siko nawe uri icyamamare muri sinema ni ikihe kintu wavuga nawe ubona cyaba sirenge ku bandi bakagiha agaciro nzabikubwira ubuta rero n'ubundi rero reka nkubaze akantu gatoya nk'ubu umuntu akeneye kugushyira muri clip y'indirimbo cyangwa kugukoresha filimi byasaba iki yampamagara kuguhamagara gusa ubundi ukagenda ukamufasha yampamagara tukavugana byavamo tugakora umuntu ibintu byitwa kuvamo rero uraza kutubwira kuvamo kuri wowe kuvamo kuri njye wenda ni 500,000 cyangwa kuvamo kuri njye ni miliyoni kuvamo kuri njye bitewe nuko izina ufite hanze aho urarizi ukuntu ukunzwe uraza kutubwira ngo njyewe ku bwanjye ikintu numva cyavamo ni iki n'iki byaterwa n'icyo ashaka ko dukora nakubwiye ngo kugaragara muri video y'indirimbo cyangwa se muri filime ibyo tuzabivugaho gutaka ko urabanza mukagenda mukavugana mukumvikana
then mukabona gukora umuziki cyane. Umwe mu bafanizi wawe aramutsa kugwe ka gukunda wabyifata mute kandi byanya byobona risere ari no mufana wawe. Nabwiye ati nanye ndagukunda. Ariko biri hanze aho bitaraba bidafatika. Eh biraho nyine. Ikiganiro ni Vibe 2050 kuri Inda Hey Kingdom TV mugezweho nange Alpha Live n'ubundi rero tukiri kumwe n'umukinnyi wacu wa sinema ariko n'ubundi tugiye gusozanya nawe. Ni ikihe kintu nuwe butumwa waha abanyarwanda bakuri cyenda Hey Kingdom TV by'umwihariko nkahita nkubwira nagasanga n'akajambo kanyuma ko gusorezaho. Nuko babwira ko mbakunda kandi bagiye bakomeza kuri cyenda Hey TV bakora subscribe share na comment. No one say ikintu usanga aba ibyamamare ibyamamare ugasanga ntago byihuza n'abafana ugeze ku bafana tuzamura ibirahure by'imodoka kugira ngo hatagira umuntu witeza kandi ubuzima bw'umustari ni binakorana cyane no n'abafanzi uwa nawe uri mu rwego rwa ba star cyane kufite ni imodoka yawe bagenda bakajya mu modoka bakazamura ibirahure kugira ngo batabona n'abafanzi cyangwa se iyo bageze mu manura ibirahure kwa pepe arije abantu bavango barabajagaraza oya biterwa n'umutomo kamwe umufaniza gusabye gusohoka mu modoka wambaye za minutes imwe tuzi wasohoka neze naba nayambaye anigiye modoka ushaka kugira ikibazo nkavamo nkagira n'amaguru nyambaye rero ntago yambaza gusohoka dusoza rero ikiganiro rero nubundi turabibutsa gukora subscribe mukora share mukora like na comment kuri Inda Hey Kingdom TV nubundi rero uraza kutubwira akajambo kanyuma gasoza ubundi tukure kuri tubwe ngo akazikeza nubundi uraza kutubwira ese uri ya mukunzi wawe nikiye kintu umuteganyiriza by'umwihariko sha no kumukunda cyane ahubwo kandi nahari hose ashyira umutima hamwe amenye ko mukunda nikiye kintu yakuruka ahita umwanga mu buzima bwawe bwose aramutse aciye inyuma nkamufata waguciye inyuma ntago nabikora wowe umuciye inyuma ntago nabikora ariko nyamufasha kandi wavuze ko bagarira yose wowe wabagarira yose bakaguca inyuma oya okay wakoze cyane kuza kubana natwe sawa umunsi mwiza yes nundi rero twabibabwiye rero ni Inda Hey Kingdom TV ikintu mukuru ni ukora subscribe share na comment kuri Inda Hey Kingdom TV ikiganiro ni Vibe 2050 mugezweho nange Alpha Live buri munsi mukomeze kunyuganya ikiganiro stay touch